Kwitegura akarira. Oh, umushoferi nawe ntarahagera. Hey, mudasobwa rwose. UI. Jesus, Jesus. Buno ni uduki tuba muri izi mudasobwa tutaba ahandi? Ntibikira. Ariko ni aha twakiriza za Toshiba. Jesus. Ko mberukamo kera, ariko nabyo noneho yabicometsemo ibi bintu kakara. Yesu we! Ibaye igize aka kanya ibintu bishyashya we, si ubundi imashini itangiye kuvamo piyesi ikiri nshyashya. Aha. Saha kivuye se kagira inkuru. Oya. Ah. Ngo ndisaziye, ariko rero ni ikibazo, imashini itaka ni umuriro se nyabo? Icyo cya kintu bampaye ejo, ayayayaya, se yagishyizeho nyabo? Ndakibonye, njya nurura se. Noneho ko iyacu yabaga ifite amaguru atatu, nkaho ifite abiri. Ugize ngo iki? Ibyo ni ibiki? Hmm? Eh? Oh my God. Nyawe nanjye nari nkabije, kiriya kijya hahandi muri soke siragerayo ra. Basigaye bakora ibipirate kuri uru rwego. Ugize ngo iki? Gicitsemo kabiri nyabo. Tuba rero ntinabikunze. Ndagicometse, si ubundi ubu kigaragariza yuko kiri kwinjiza. None iyi ni imashini mudasobwa ko itaremeye se? Mudasobwa, ubundi imashini itaremeye ibaho? Reka ye! Eh. Ko gusaza nuko nyako siko nakandaga hatariho sha. Ugize ngo iki? Akantu kagaragaza ko ariho bacanira gusa bw'itaka sinayicometse. Jesus. Nyabo, ubundi ndi kwigora, si ngiyi rwose ni diwayi. Ugize ngo iki? Bampaye nimero zabo, reka mbahamagare, na garanti ntirarangira, nayiguze ejo. Hmm? Alo, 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 ntabwo turi kumvikana cyane, ba batubuzi bike. Ariko uyu muriro, reka mwegere neza sha, duhangane noneho, duhangane neza. Diwayi he, ntabwo barya yanjye kenyege, bakinnye n'ikipe batazi. Ibi ndavuga ngo ni network cyasha diwayi bancikira he nongere. Alo. Jesus. Ah, yes, alo. Ah, muravugana. Hoya, ibyo ushaka kunyibwiramo nyine ndabizi neza. Ukora muri diwayi, abatubuzi kabuhariwe. Yesu we! Ariko nuza we, ni gute mwifata mugahereza ikintu umuntu abishyuye ipinda rye? Ubu muzahana ariya mafaranga aba yaturutse. Eyeyeyeyeye, ingegera gusa. Murangiza garanteye none ku munsi wa mbere ihise ipfa. Hoya, ariko ubundi nanjye ntabwo nakoresheje imyaka mfite. Umukiriya mwiza. Ubuntu bw'ubuhungu bungana umucuko koko, ubundi gute nizera imicuko? Abakiriya beza. Oya, ubu ngubu ibyo ngibyo wivugishwa nuko naraza aho ngaho ngo mbaswaswanuze biriya bintu ngo by'ibidiwayi mufite byose nkabishwanya Ariko gusa. waba wibeshye nimero. Ko Waba ngo iki? wibeshye nimero, ukaba Ko ngo iki? waduhamagaye. Njyewe mbahamagaye mbazi izi nimero zanyu ziri aho mukorera. Wibeshye nimero. Muzehe, ongera urebe neza. Byumvikana bite? Muzehe, ongera urebe neza Muzehe? kuri nimero wahamagaye. Muzehe? Muzehe ni so wa sosha. Njye ntabwo ndi muzehe. Ku myaka yanjye ntabwo wagira ikigori, nabonye byinshi. Uzi ibintu nanyuzemo? Ehe, ujya njye ibyo bintu ntabwo mwa umukenzi arankubye umukari wa inarilahi kabasitanga bazambarirwa. Ariko sha, ubundi uyu mukari ware insipegiteri turaziranye sha, twariganye. Ubu wamuhuza na polisi? Oya, ariko ntabwo birarangira. Amashuri nize za Toshiba twarakoresheje, amereza diwayi idakora. Inaridaki, Mungu wangu, c'est impossible. Jewe ndakanda, ndacomeka ngo byanze, diwayi idakora. Ngo ndi umwana w'Imana wowe, ariko mwuka byara. Ubu mpite mbateza insipegiteri nonaha? Oya, njya nanga amahirwe ya kabiri mu buzima bwanjye. Reka nongere, ariko nta nkupu. Ubu yanzamurira kabi, ubu yanzamurira isukari. Reka mumereze nongere muhamagare ankupa arebe. Diwayi yose barayifunga. Yakinnye n'ikipe atazi sha. Za Toshiba twarakoresheje, za mudasobwa twarakoresheje, yewe n'amahabahasha ataraza ye. Na za mudasobwa izo zitaraza n'amabahasha twarayakoresha. Muzehe. Muzehe, muzehe ni so wa sosha. Uramfata ntunambwire ko wamfashe. Nkakomeza nkivugisha woshye umusazi sha. Iwawe idakora kweli. Muzehe. Muzehe. Niba ushaka ko tugufasha, genda gake. Ibintu bigenze gake. Ngende gake mwari. Fata igikombe cy'amazi unywe. Amagi nava mu nda ya mama njyewe nawe. Umva tukubwire, mukiriya wacu mwiza, ntabwo twanze kugufasha. Ikibazo ni uko uri kuzamura nyine agasaku. Ya micuko y'iki gihe itagira discipline. Mutubabarire. Wagaki. Mutubabarire. Agasaku njyewe ndifa umusaza nkanjye na utanyubahiye byibuze ko ndi umukiriya wanyu nabaguriye, ubu nta nubwo wanyubahira imyaka yanjye sha. Urashaka ko tugufasha cyane? Agasaku. Urashaka ko tugufasha Agasaku. cyane ntabyo ushaka? Okay, nongere. Ariko sha, ibyo mwigira, uzi ko nahamagara polisi igafunga imiryango sha? Tugufashe Ufunga ntabwo ari ufungura, nabyo mujya mubimenya. Watubwira ikibazo cyawe, mukiriya wacu mwiza? Njyewe inze aho ngaho mbizeye nabarangiwe. Yego. Nze mu imashini yaka mudasobwa neza nyitahana ari nzima, niryamira abasaza b'ubu ngubu. Mu kanya ninyikoraho cwe yicecekera, ngerageze byose ngo nta miriro ncomeke byange. Ibyo bintu wabinyumvisha ukuntu nkura mudasobwa aho ngaho ikora, nageze aha nikore? Ega nababajije Toshiba, murambwira ngo nazo niyo ndabutswe murayinyima, ngo ni iza kera, ngo ntabwo zaba zihuye ngo n'ubusirimu bwanjye n'amafaranga yanjye. Ugize ngo iki? Iyo nitwarira Toshiba twakoreshaga muri za mirongo ingahe, ubu ngubu ntabwo mba nuje sha. Ubwo wabinyumvisha gute ko itari mana yanjye? Ariko ndi gutinda, reka mpamagare insipegiteri. Muzehe, reka twongere twumvikane. Watwaye iyihe mashini? Ni ubuhe bwoko wafashe? Mu buhe bwoko yaba ari iyihe? Twumve ko twafashe. Ariko sha, ubwo urumva nanayoberwa hariya ngo mubyita marike ni diwayi, ngibi ni diwayi se. Mwamaye diwayi sha, ariko ni gute diwayi ikora mu masegonda 2, andi 2 niyikoresha nyivana aho ari nzima nyigeze aho yapfuye? Mukiriya wacu, nta mashini zitwa DY twe tugira mu Rwanda. Jesus, Jesus. Kera mvuge ngo ngiye gusaza neza. Nanjye nk'umusirimu ufite ka mudasobwa ndeba Jesus. utwo nshaka. Mudasobwa merehe merehe, ngo nta DIY mugira, inzu yose yuzuye ama DIY, ngo nta DIY mugira. Ba mukiriya wacu, nta DIY tugira mu ruganda rwacu. Akusha, izi nimero nazikuye hehe? Narazirose, narazirose, ndota nimero bihuza yuko namwe mucuruza mashini. Jesus. Sha, ariko rwose ngo ntabwo nzi gusoma. Ubu nagiye nakoze muri leta ya mbere n'iya kabiri. Udatuma nitesha icyubahiro n'ikuzo, ariko ibyo uri kwivugisha, reka mpamagare inspecteur, murabivugira muri burigade. Yego, muzehe, ibyo uvuga ndi kubyumva, nibyo. Mu rwego rwo kugufasha, wafotora iyo mashini yawe. Umfashe. Wafotora iyo marike ya mashini yawe ukayitwohereza, ubundi tukagufasha. Kuyanjye gufotora? Fotora utwohereze kuri iyo nimero ya WhatsApp, turahita tuyibona, turagufasha tumenye uburyo tubigenza. Yego, sawa sha, ariko mumenya ko Yego. ndahamagara ifotore. inspecteur nibigorana. Ifotore, nta kibazo, ifotore witwohereze. Ubundi sinjya mvuga kabiri, ubundi nkoresha ibikorwa sha. Sinzi impamvu wakomeje kubivuga, yifotore uyitwoherereze, turagufasha. Sawa. Ubwo rero iyo wongera ukanyita n'injiji ngo sinzi gufotora. Ugize ngo iki? DIY WhatsApp mboherereze Nabyohereje sha, nabyohereje. Yego. Nabyohereje. Ugize ngo iki? Turabibona mukiriya wacu, iyi mashini, yego, ndabibona ni iya HP. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukiriya wacu. HP, ndumva hari ahantu njya mbyumva. Ugize ngo iki? Si ubwa mbere nabyumva, ariko iyi ni DIY, ibintu bigaragarira amaso rwose pe, ni DIY pe. Yego rata sha, ako gusaza ni ugusahurwa, ni ukuri. Ugize ngo iki? Icyo cyo cy'uko atari DIY ndagisobanukiwe. Jesus. Ariko se nanone kwitaka mwana wa Yego mukiriya wacu, nawe urabyiboneye ko iyo ngiyo yari HP, ntabwo ari DIY. Ugize ngo DIY tugira twebwe. Ntugire ngo ni serivisi mbi cyangwa no kukumenyera, iyo ngiyo yari Kuba atari DIY ari HP byo maze kubibona, yego byo ndabibona pe, ariko se Jesus. kwitaka cyo ntebe cyo ufite mu ntoki Se nimba uri guteka bivuze kuza kundeba, vuga ibyo uvuga. Se naguze n'akamashini, naguze n'akamashini. Ingegera wi, utinyuka ute kwicara ku gitanda cy'umwana wanjye? Icara ibyo wicara. Ngaho uvuga ibyo uvuga. None se ako bosi rero nawe gusaza no gusahurwa koko. Siko noroshye se? Wacometse akamashini. Iyo bayita mudasobwa. Ugize ngo iki? Iyo oya HP. None se wayicometse kandi n'umuriro washize? Ku itariki ya mbere. Eh? Ku itariki ya mbere wibagiwe kugura umuriro, none se uracometse. Jesus. Nta muriro rwose uhari, niyo mpamvu. Sha, nta muriro uhari pe. Ndabona wacometse no mu mwanya wa kuteri. Ntacyo, gusa nakubutse kugura umuriro. Nakwibutsa akakugura umuriro. Mbega ayaya, gusaza ni ugusahura. Nawe ubundi Toka. Bose, ntacyo, ubwo turi kumwe. Ayaya, wa musore disi namurenganyije. Halo, Ni wa musaza. Mwana we, rega n'iby'izabukuru biba birimo, umbabarire rwose, nari nk'uturuvanze. Ugize ngo iki? Umuriro wari washize iwanjye, nari nibagiye kuwugura. Unyihanganire nyine, ariko buriya nidukenera n'ibindi ntacyo, tuzajya tuza, nabonye ntari bijyanye. Harya ngo ntabwo ari kuri DIY sha? Jesus. Ongera unsubiriremo ka kantu numve. Okay. Urakoze. Ukeneye n'indi serivisi yacu wakongera ukaduhamagara kuri iyo nimero, twagufasha. Jesus. Nta kibazo. Jesus. Serivisi nziza. Murakoze. Okay. Yego mwana wa HP, sawa. Gusaza ni ugusahura. Ugize ngo iki? Isaha yo gufata imiti yarangiye. Ugize ngo iki? Ko. N'iby'izabukuru biba bije n'isukari yanjye Oh my God. rizamuka.